Kumeta Katoko, Wowe, Gatete Yuke, Ubera Umugabo, Kazabana, Uko, Kwabi Yemeje, Kandi Yemeje, Uko, Akomoko, Yari Kuvuga Yemeje. Twifashishe itegeko rigenga imicungire y'umutungo w'abashyingiranywe impano n'izungura. Ayo ni amategeko, ariko hari izindi nyigisho tuba twarabonye. Uru rugendo tugiye gutangira ruba ari urugendo rurerure, ruba rukeneye byinshi, ruba rukeneye inama zitandukanye. Biba ari byiza rero iyo tutabazanye umunsi wenda ngo birangirira. Nizera ntashidikanya ko mwabaherekejemo mubakunda. Biba bisaba rero ko uru rugendo batangiye mukomeza mukarubaherekezamo. Abenshi baba ari abana nta bumenyi buhanitse baba bafite. Nk'ababyeyi rero aba ari uruhare rwacu gukomeza kubasindagiza, gukomeza kubaherekeza muri uru rugendo. Nk'uko nabibabwiye, itegeko ry'umuryango ari byo riteganya gushyingirwa mu ngingo y'ijana na mirongo itandatu na gatandatu y'iryo tegeko ry'umuryango. Ivuga ku ibisabwa ku byerekeranye no gushyingirwa. Mu cyiciro cya mbere bavuga ihame gushyingirwa. Bavuga ko ugushyingirwa kwemewe ari uko umugabo umwe n'umugore umwe ukorewe mu ruhame ukozwe mu butegetsi bwite bwa leta. Bishatse kuvuga ko uyu munsi nimwamara kurahira cya gihe umaze kuvuga ngo ndabyemeye, mugenzi wawe nawe amaze kuvuga ngo ndabyemeye, ubwo umuntu umaze gushyingirwa. Niyo mpamvu iyo uvuye hano ugenda witwa madamu, umutware wawe nawe yitwa bwana. Ubwo muba mwahinduye titre. Ubwo ntaho wakongera kukubwira ngo wa muhungu wo kwa kanaka se, cyangwa wa mukobwa wo kwa kanaka, bavuga wa mudamu wa kanaka. Sibyo, mudamu wa kanaka se, cyangwa kabone naho mwaba mutahita mubana ako kanya, ariko witwa umugabo wa kanaka n'undi nawe akitwa umugore wa kanaka. Hari imihango iba ishingiye ku muco bamwe baba barakoze cyangwa se bazakora. Hari ibijyanye no gufata irembo, hari ibijyanye no gusaba no gukwa, ariko itegeko rivuga ko ibyo ngibyo atari ihame, atari ibyashyizweho kugira ngo ishyingirwa ribe. Bibaye byiza byaba, kuko umuco wacu urabidusaba. Ntacyo muvanaho ya nshingano yo kuba yakubahirizwa, sibyo? Iyindi nshingano ni inshingano yo kurera abana bazabakomokaho. Wowe umurugisanzwe, umbera umugore, ukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Abashyingiranywe, nemeye ntaka Katoko, wowe Gatete Yuke, Ubera Umugabo, Kazabana, uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko Akomoko ya Repubulika y'u Rwanda. Thank you.